asohoka mu bitaro afite imfunguzo z'imodoka mu ntoki, agahita areba imodoka ye ahantu iri, ariko atari yayinjiramo ahita abona Kelia iruhande rwe, ariko Kelia ntago aba yamubonye. Steve ahita ahamagara cyane Kelia ati Kelia ntago amwumva, aba yambaye kuteri mu matwi, ahita amugenda inyuma ariko amwirukankaho, aba yageze kure, agahita amukoraho, agahita amubwira ati Kelia asa nk'uyikanze, agahita ahindukira, agahita amubwira ati Dr. umeze gute? Steve ahita abwira Kelia ati Kelia nakubujije kumpamagara gutyo, amazina yanjye ni Steve, rero sinzi niba Steve bigoranye kurivuga iryo zina cyangwa niba ari ukundi kuntu ushaka kuzajya unyita. Kelia ahita abwira Steve ati nyihanganire Dr. ntago bishoboka ko najya nguhamagara mu izina ryawe, kuko urabizi neza ko abaganga bose muvura ngaha tuba tugomba kubita mu mazina n'ubundi batubwiye tuzajya tubahamagaramo, ikindi kandi niyo mategeko y'ibitaro, rero ntago ngiye ngomba kuyarengaho. Steve ahita abwira Kelia ati Kelia okay, ibyo ngibyo nta kibazo, wari utashye se? Kelia ahita abwira Steve ati yego nari ntashye. Steve ahita abwira Kelia ati okay, nta kibazo, rero nakugeza mu rugo niba byakunda. Kelia ahita abwira Steve ati oya urakoze cyane, reka ndagenda n'amaguru. Ibyo ngibyo bivuga yarangije kwambara n'ubundi ekuteri ari kugenda. Steve nawe biba birangiye kwinjira mu modoka, akomeza amukurikiye akamugenda inyuma, gusa Kelia ntago aba yabibonye, n'ubundi agenda ari kwiyumvira ekuteri bisanzwe. Hanyuma Steve arakomeza akamugenda inyuma, haciyemo iminota mikeya Kelia ari gutaha, telefone ya Steve ihita isona, nibwo na Kelia indirimbo y'ibirangiye ahita yumva iyo sonera kumva arayiza, ahita akuramo ekuteri agahindukira agasanga Steve amuri inyuma. Steve ahita abwira Kelia ati Kelia babara ntundakarire, numvaga ntakureka ngo witahane. Kelia ahita abwira Steve ati Dr. nukuri ntago byari ngombwa, n'ubundi dore nari ngiye kugera mu rugo, ikindi kandi urabizi neza ko umukunzi wawe atubonye byatugira ikibazo. Steve ahita amufata ikiganza agahita amubwira ati Kelia narakubwiye ntago dukundana, ikindi kandi sinzi impamvu utajya unyemerera ngo nze mu buzima bwawe, ikindi kandi nakubwiye ko ibyo bibazo byose umbwira nzabikurinda, nta kibazo na kimwe kizaba. Kelia ahita abwira Steve ati Dr. ntukirengagize ibintu, ngende umukobwa ukora amasuku muri biriya bitaro, nta handi hantu nkwiye guhurira nawe, umukunzi wawe yaranabimbwiye kuko nanjye numva nibyo, nta hantu na hamwe twahurira, ntago turi mu rwego rumwe, ntago mfite amafaranga nk'ayawe, ntago mfite iwacu bakize nk'abawe, rero mbabarira ntahe, ntago nshaka ibibazo rwose, kandi urabizi neza ko bishobora kuba umukunzi wawe abimenye. Steve ahita abwira Kelia, agahita amubwira ati Kelia, uko niko bamwegera, ahita amubwira ati Kelia ndabizi neza ko sinzi impamvu nta nubwo ngewe nzumva, ariko ndagusezeranya ko nzakora uko nshoboye kugira ngo ninjire mu buzima bwawe kandi nawe winjire mu buzima bwanjye. Ahita asubira inyuma akagenda, Kelia akaguma ahagaze aho ngaho, nawe abitekereza ariko ntabitekerezeho cyane, nawe ahita afata inzira y'agataha. Umva nkubwire, mbaye ikaze mu nkuru yacu uyu munsi, nizera nashidikanya ko aho muri mumeze neza, nkomeza guha ikaze abari hirya no hino hatandukanye ku isi, iburasirazuba, iburengerazuba, mu majyaruguru no mu majyepfo, mwese nkomeje kubaha ikaze mu nkuru yacu uyu munsi. Nshimira abantu kandi tubana umunsi ku wundi banakoze subscribe, n'ukuri turabashimira kandi muraba agaciro kuri twebwe, bidukora no ku mutima. Nshishikariza kandi n'abandi batari bakora subscribe kugira ngo bakore subscribe, hanyuma tujye tubana umunsi ku wundi hano kuri Umva nkubwire, dukuramo amasomo kandi tunamarana n'irungu. Abari ahantu mu cyaro, urugo rumwe, hanze haba hicaye umumama, gusa abicaye mu kagare adashobora kugenda, iruhande rwe haba hari ikiraro kirimo amatungo menshi, ihene, inkoko, gusa bari gutoranya ibishyimbo, ari no kuririmba uturirimbo dutandukanye. Ako kanya haza umukobwa utari mukuru cyane, agahita amuhobera, agahita amubwira ati mahwiriwe neza. Umumama ahita abwira umukobwa ati Kelia ko watinze byari byagenze bite? Kelia ahita abwira mama ati mama nahuye na wa mushuti wanjye, rero barambwira ngo nimuherekeze kuvoma, urabizi neza ko nawe atameze neza, muherekeza kuvoma, niho natinze, ariko ibyo wantumye byose nabizanye. Mama ahita amubwira ati ni byiza rero ubwo wabizanye, nari ndi kubona ikirere kimeze nabi, nari mfite ubwoba ko imvura
yakunyagira kandi urabizi neza ko imvura iramutse ikunyagiye nta muntu waza kugufata, urabizi ko wahitumera nabi. Kelly ahita abwira mama ati mama ibyo ngibyo bireke rwose, meze neza nta n'imvura yaguye, ahubwo se mama akaguru kawe kameze gute? Mama waba yicaye mu kagare aba yaravunitse afite imvune imukomereye cyane. Mama ahita amubwira ati meze neza, ahubwo ndumva hatangiye gukubitamo imisonga, ahubwo se wibutse ya miti nagutumye? Kelly ahita abwira mama ati yego mama ya miti nayibutse, ikibazo iyo unyweye iriya miti uhita usinzira, kandi urabona ko ntago nari nateka basi ngo uhita usinzira wanariye iby'ijoro. Mama ahita amubwira ati ndi kumva uburibwe bumereye nabi, nta kibazo wowe yimpereze hanyuma utegure ibya nimugoroba, numara kubitegura ndaba nakangutse wigira ikibazo kuko ndi kuribwa cyane. Kelly ahita abwira mama ati okay nta kibazo, ahita amujyana mu kagare akamwinjiza mu nzu. Amaze kumwinjiza mu nzu ahita amuhereza imiti n'ubundi yaravuye kumugurira, gusa iyo miti yo yamaraga kuyinywa yahita agasinzira, amara kuyimuha mama Kelly agahita aryama agasinzira. Kelly nawe ahita atangira gutegura ibya nimugoroba, ababatekera hanze agateka. Amaze guteka yinjiza mu nzu ibyo amaze guteka, amaze kubyinjiza mu nzu ahita ajya kureba mama we ko agisinziriye, asanga agisinziriye, aramutegereza kugira ngo akanguke. Ategereza umwanya mutoya washira mama Kelly ahita akanguka, bagahita bafata ibya nimugoroba. Bamaze kubifata bahita bajya kuryama bagasinzira. Bukeye mu gitondo Kelly n'ubundi abyuka kare, ari gutegura aho ngaho mu rugo, ari gukubura, ari gushaka n'ibyo bari burye mu gitondo. Mama we nawe ahita amuhamagara akaza kumufasha, akamwicaza hanze, niko baba bari no kuganira. Mama ahita abwira Kelly ati ariko Kelly usiko ko kumaze kuba inkumi, abantu bajyaga babimbwira simbyemera. Kelly ahita abwira mama ati ariko mana we ntugakabye, nese wari uzi ko ndi umwana? Mama ahita amubwira ati erega mwana wanjye nta mubyeyi ubona ko umwana we yakuze, ikindi kandi urabizi neza ko iyo abana bakuze bahita basiga ababyeyi tugasigara irungu. Reba nk'ubu ngubu umusaza wawe yaragiye, ariko mba numva irungu ari ryose. Kelly ahita abwira mama ati ma wajya urekera ibyo bintu, umusaza wanjye yaragiye ariko njyewe ndacyahari. Mama ahita abwira Kelly ati nawe ntago uharerega, ntago uhari, mu minsi iri imbere wasanga ari n'ejo bundi wasanga umbwiye ngo nawe ngo ufite umukunzi ukabukoza ubukwe ukaburagiye ntawamenya. Rero ntago ibyo ngibyo nabyizera. Kelly ahita abwira mama ati mama ntago nzagusigura bizi neza, ntago nzagusiga, ahubwo ibyo ngibyo bireke, njyewe niyo ubivuze rwose mba numva mpise ngira agahinda. Mama araseka agahita amubwira ati Kelly nakubeshyaga, ntago wabaye mukuru, ahubwo uracyari mutoya cyane. Ako kanya bari kuganira n'ubundi kakaguru kongera kurya mama Kelly ahita asa nk'ugakoraho. Kelly akabibona ahita agenda n'ubundi akamuzanira imiti ye. Mama ahita abwira Kelly ati ako Kelly iyi miti nzakomeza kuyinywa kugeza ryari? N'ubundi nta kintu ingabanyiriza usibye kuyinywa nkasinzira nkareka kumva uburibwe, ariko ubundi ntago nkiza habe na gatoya. Kelly ahita abwira mama ati ariko ma nuko mbikubwira ukanga kubyemera, ariko twagahamagaye musaza wanjye, twamara kumuhamagara akareba uburyo nyine yabikora, yakuvuza se cyangwa nyine kubera ko we aba no mu mujyi yabimenya nyine ibintu yagukorera kugira ngo wongere ukire ugende neza. Nta nubwo kumbuye gutembera hano ukajya no ku gasoko ukareba ukuntu hasigaye hameze, hajemo n'abandi bantu batandukanye bazanye ibintu byinshi byiza byo kugura. Ibyo ngibyo ntabwo bikumbuye? Mama ahita abwira Kelly ati Kelly ibyo ngibyo urabizi neza ko mbikumbuye, ariko umusaza wawe urabizi neza aba kure cyane, ubuse nagerayo nte, byamutwara amafaranga menshi, sinzi ko ibyo bintu napfa kubyemera rwose. Kelly ahita abwira mama ati okay nta kibazo, rero ubwo uzihanganira uburibwe nyine, nese twabigenza gutema? Mama ahita amubwira ati ariko warasaze, ariko ibyo ngibyo bireke, nta nubwo mba ndibwa cyane, reka ntago mba ndibwa cyane, ngaho akira amafaranga ugende ugura imboga, uze kugura n'umuceri, aba ari byo tuza kurya mu masaha sita, dore amasaha yageze kure. Kelly ahita afata amafaranga agafata n'ikintu ari buze guhahiramo, agahita yerekeza ku isoko. Gusa ari kugenda atekereza ukuntu mama we yamubwiye ngo akaguru kari kumurya, ahita afata telefone ye agahita ahamagara musaza we baba mu mujyi kandi abafite n'amafaranga abayeho neza. Ahita amwitaba, yamara kumwitaba musaza wasa nk'uwikanze, agahita abwira Kelly ati Kelly mama ameze neza? Kelly ahita abwira musaza ati yego mama ameze neza, nta kibazo afite, ariko ya miti wambwiye n'ubundi kumugurira ndi kuyimugurira, ariko nta kintu na kimwe biri gutanga, n'ubundi ari gukomeza ari kuribwa, ntago ari guhaguruka, ntago ari gushobora kugenda. Rero sinzi ikintu twakora, kandi urabizi neza ko iramvune ye iramubabaza cyane.
umusaza we ahita abwira Kelly ati Kelly ibyo ngibyo ndabizi ariko urabizi neza ko mama yanze kuva aho ngaho, naramwinginze ngo aze tubana aha ngaha ariko yarabyanze, none se nakora iki? Kelly ahita abwira umusaza ati mva nkubwire rero, urabizi neza ko mama uramusuje ukamuganiriza ukamubwira ko bidasaba amafaranga menshi yakwemerera, kandi ndakubwiza ukuri mama araribwa cyane, araribwa na nijoro aba ari gutaka nuko yihagarara ariko kari akaguru karamurya cyane. Umusaza we abwira Kelly ati okay, nta kibazo rero umpamagaye ndi no mu kazi, reka mbanze ngakore hanyuma nimugoroba turaza kuvugana ndebe ukuntu naza kubatwara tuze tubana aha ngaha ndebe ukuntu nanavuza mama. Kelly ahita abwira umusaza ati okay, nta kibazo rero nanjye nari ngiye ku isoko ubwo ngubwo turasubira. Ahita amukupa, yamara kumukupa agakomeza ajya ku isoko. Ageze ku isoko arahaha imboga, agahaha n'ibindi bintu bitandukanye. Amaze guhaha aragaruka n'ubundi agatekera mama we ariko baganira. Kelly na mama we baba bakunda kuririmba cyane, batangira kuririmba ariko ari no guteka. Bamaze guteka bahita bafata ibyo kurya, bamara kurya mama we n'ubundi agahita afata imiti agasinzira, Kelly agakomeza akora imirimo yo mu rugo. Bigeze muri ya masaha nimugoroba umusaza wa Kelly ahita amuhamagara, bakumvikana uburyo azaza akumvisha mama we kwamujyana kwa muganga. Nuko nguko bigenda, hacamo iminsi ibiri. Iyo minsi ibiri yacamo umusaza wa Kelly ahita aza kureba mama we, gusa mama atinda kubyumva kuko aba yumva ko ari ukugora umuhungu we kuba mu mujyi, akajyana na Kelly nawe kubahahira, kumuvuza, kumva ni ibintu bizagora umuhungu, ariko umuhungu akabyanga akavuga ko nta kibazo n'ubundi. Ahita ababwira bakitegura, bamara kwitegura bagahita bajya mu mujyi. Bageze mu mujyi Kelly nubwa mbere abageze mu mujyi aba ari kurangara, arangarira amamodoka, arangarira amazu atandukanye, haba ama etage haba atari ama etage, ahantu hose ari kugenda abaza ati hariya ni hehe, bakora iki. Gusa musaza agakomeza amusobanurira nta na kimwe amuhishe. Bagera kwa musaza wa Kelly, bahageze Kelly yinjira mu nzu agatangara cyane, atabwira musaza ati bro ahangaha ni huba cyangwa urahakodesha? Musaza atamubwira ati oya ntago makodesha, ni inzu yanjye, ikindi kandi rwose wisanzwe ndagenda nkwereka ibintu bitandukanye. Hariya muri kiriya cyumba ni igikoni, hariya niho uzajya urara, kiriya cyumba kindi gikatiye iburyo niho mama azajya arara, hanyuma nanjye ikiri hirya cyane nicyo nzajya ndaramo. Kelly ahita abwira musaza ati nzajya ndara mu cyumba cyanjye. Musaza ahita amubwira ati cyane rwose Kelly uzajya urara mu cyumba cyawe, ikindi kandi ikintu cyose uzajya unanirwa gukoresha cyangwa se ukabona ntago gisobanukiye uzajya umbaza. Kelly ahita abwira mama ati mama ahantu ni heza, nta nubwo nzongera gusubira muri kiriya cyaro, ahantu ni heza, hari imihanda myiza, hari amamodoka, ntago nakwemera kongera gusubira mu cyaro. Mama ahita abwira Kelly ati Kelly warasaze, ahangaha niho bita mu mujyi, ikindi kandi ntukabirize ibintu. Ariko hagati abo bana banjye nanjye nari nkumbuye mu mujyi, ndi kubona harahindutse, hageze andi mazi atandukanye, hari hashize nk'imyaka 15 ntagera. Umusaza wa Kelly ahita abwira mama ati mama rero wisanzure kandi ni karibu, ikindi kandi ntago twahita tujya kwa muganga aka kanya, urabanza uruhuke, ejo nibwo tuzajya kwa muganga. Kelly ahita abwira umusaza ati okay nta kibazo ndamwitaho, kwagira ngo si ugiye kugenda. Umusaza ahita amubwira ati ngiye kugenda, ngiye kujya mu kazi, ejo ntago nigeze nkora, n'uyu munsi rero ntago nareka gukora umunsi wose, ngiye kugerayo ndebe ukuntu bimeze, ndaza kuza nimugoroba, ariko ngwino mbanze nkwereke mu gikoni hanyuma uze kuza kubona uko utegura ibyo kurya, ikindi kandi ntumpamagare buri kanya. Kelly atabwira umusaza ati oya ntago ndi buguhamagare buri kanya, ariko nibinanira nyine urabizi neza ko ndi buguhamagare. Umusaza we amwereka ko bateka, akamwereka gukoresha gaze, gusa ntago aba bimenyereye, abateka kumbabura bisanzwe, nibwo bwa mbere aba nayibonye. Aramwigisha, ntago abatinda kwiga ahita abimenya. Musaza we nawe agahita ajya ku kazi, atangira guteka, agatangira kwisanzura mu nzu, agatangira kureba ibyumba bitandukanye, gusa aba yayikunze cyane iyo nzu, aba ari inzu nziza. Mama we aba ari kumubuza ati Kelly waretse gukomeza uzenguruka mu byumba, ubwo ngubwo ntago warushye. Kelly ahita abwira mama ati mama ntago ndi kurambirwa kureba ahangaha mu nzu, uziko hatandukanye cyane n'ahantu twabaga. Mama ahita abwira Kelly ati Kelly nyine niyo mpamvu ahangaha hitwa mu mujyi, aho duturutse nyine iwacu hakitwa mu cyaro.
kuko nyine biratandukanye cyane. Kera yahita yicara mu ntebe agahita abwira mama ati mama wari waratinze kuzana ahangaha ntakubeshye, wari waratinze, ahubwo se kubera iki watinze mama, ubundi twakigumiye ahangaha ntituzahave koko. Mama ahita amubwira ati oya Kelia ntabwo bishoboka, ahangaha ni kwa musaza wawe kandi akeneye nawe gutunga umuryango we, agashaka umugore akabyara. Urumva rero turamutse tubaye ahangaha nta kazi ufite nta kazi mfite, urumva ko byaba bigoranye cyane, kandi urabizi neza ko ibintu byo mu mujyi birahenda kandi biranagora, ubuzima bwawo buhenze. Kera yatabwira mama ati none se ma ibyo ngibyo biragoye, ndamutse nshatse akazi hanyuma nyine wowe kubera ko urwaye urumva ni ukukwitaho gusa, hanyuma nyine nkajya mfasha musaza wanjye, urumva ibyo ngibyo bigoranye cyane, ariko ntidusubire hari ahantu twabaga. Mama ahita amubwira ati Kelia ntiwirushye gusa ndaza Kelia yatabwira mama ati yego mama nta kibazo rwose. Bahita bakomeza baganira bigeze mu masaha nimugoroba. Musaza wa Kelia n'ubundi arataha akabasuhuza, bararya, bamara kurya bakajya kuryama. Bukeye mu gitondo nibwo mama Kelia bari bujye kwa muganga. Musaza wa Kelia ahita amujyana kwa muganga, gusa bafite n'imodoka, amushyira mu modoka bagahita bagenda baramuvura. Bamara kumuvura bagahita bagaruka, gusa ntago ahita akira ako kanya, biba bisaba gukomeza bajyayo buri munsi bakareba uko ameze, bakareba uko akaguru ke kameze n'uko igufa ryabaye. Bari kugaruka batashye, mama Kelia ahita abwira umwana we ati ariko umvise ibintu umuganga yambwiye. Umuhungu ahita abwira mama ati yego mama nabyumvise, bizatwara igihe kinini gukira, gusa ntabwo ariko nabitekerezaga mama, wambwiraga ngo ni ibintu byoroshye, nanjye koko nkagira ngo ni ibintu byoroshye, ariko namaze kubona ariko ari ibintu bigoye cyane kuzakira, kandi nuko wakomeje kubitinza mama ahita ambwira ati erega ntago nakomeje kubitinza, ahubwo nagize ngo biraza kumera neza, ariko nari naribeshye. Ariko urabona turi bukomeze kubana njyewe Kelia nawe, ugakomeza uduhahira, ndumva biri kungora rwose, nta kintu Kelia akora nanjye ubwanjye ntakora. Umuhungu ahita abwira mama ati ma ujya ubyibuka ko ndi umuhungu wawe, cyangwa wagira ngo n'undi muntu wo hanze uri kuvuga, ndi umuhungu wawe, ikindi kandi uri mama, uriya nawe ni mushiki wanjye. Mama ahita amubwira ati yego koko ndabyumva, ariko umuhungu ahita amubwira ati ariko ukima ariko iki koko ko ariyo mpamvu buriya wari waranze no kuza kundeba ahangaha ngo tukujyane kwa muganga. Hagati aho ngaho rero ndabizi neza ugiye kumbwira ngo nshakire Kelia akazi. Mama ibyo ngibyo ntabwo bishoboka, azajya aguma mu rugo akwiteho, nta kintu na kimwe nshaka ko kimubangamira ahangaha, kandi urabizi neza ko atari yanahamenyera. Mama ahita amubwira ati ibyo ngibyo si byo nshaka kukubwira, ahubwo ikintu nashaka kukubwira, Kelia ntabwo ashaka gusubira mu cyaro, ntabwo abishaka. Ikintu nashaka kukubwira nende kugira ngo umushakire akazi nawe atangire ubuzima ari ahangaha mu mujyi, hanyuma namara kubona akazi uzamufasha nawe nyine akomeze yifasha, hanyuma turebe ukuntu yajya no mu ishuri agasubira mu ishuri akiga, kandi turaracyari na mutoya. Umuhungu ahita abwira mama ati mama nanjye ibyo bintu nigeze kubitekerezaho, ariko mbona kumuzana hano mu mujyi wenyine atamenyereye byamugora, ariko ibyo ngibyo rwose umbwiye byaba na byiza, nta nubwo mama byajya bindushya, kuko iyo muri hariya birandushya kubitaho no kumenya amakuru yanyu. Rero rwose ibyo ngibyo mama ndabyemeye. Mama ahita amubwira ati nta kibazo rero ubwo byemeye, ugira umushakira akazi akariko kose. Urabizi neza Kelia ntabwo ari umunebwe, kandi namutoje ibintu ibyo ari byo byose, akazi akariko kose azagakora, kandi ntabwo yakinuba ndabizi. Musaza wa Kelia ahita abwira mama ati mama ibyo ngibyo nta kibazo rwose ndaza kukamushakira, ubwo mbwiye ngo nta kibazo akariko kose yagakora rwose ndaza kukamushakira. Bakomeza bataha, bageze mu rugo basanga Kelia yatetse, bamaze no kumenyera, bahita batangira kurya. Akabaza uko mama we bamuvuye, mama amubwira ko bizamusaba amezi menshi kugira ngo abashe gukira. Kelia ahita abwira mama ati mama kandi narakubwiraga ngo tuze kwa muganga ngo hakiri kare, ariko ndebera rwose. Mama ahita amubwira ati nta kibazo wihangayika, ahubwo ufite amakuru meza. Kelia ahita abwira mama ati mama naye amakuru mfitiye. Mama ahita abwira umuhungu we ati ngaho mubwire bya bindi twaje turi kuganira. Umusaza ahita abwira Kelia ati Kelia rero amakuru meza tugufitiye ni uko utazasubira mu cyaro. Kelia ahita yishima, agahita abaza ati kubera iki se tutazasubira mu cyaro, nuko mama se bazatinda kumuvura cyangwa?
umusaza atamubwira ati oya ntago ariyo mpamvu yaba n'ubundi bari bwihute kumuvura n'ubundi ntago uzasubirayo ahubwo mugiye kuzajya mutangira mu bahangaha ikindi kandi angiye gutangira kugushakira akazi nawe ujye ukora ntukazajye wirirwa mu rugo uri wenyine. Kelly atabwira umusaza ati urakoze cyane n'ubundi ntago nashaka gusubirayo urakoze cyane rwose. Mama itamubwira ati nta kibazo rero watetse neza ariko ngiye munjyane mu cyumba ndumva naniwe cyane nduhuke. Bahita bamujyana mu cyumba agahita aryama akaruhuka. Haciyemo icyumweru umusaza wa Kelly yaba yarangije kubona akazi ko Kelly yakora gusa aba ari gukora mu bitaro. Arataha nimugoroba yamara gutaha akabanza akajya kureba mama we. Ageze mu cyumba aho mama we bari asanga asinziye ahita asubira inyuma kugira ngo atamukangura. Mama ahita amubwira ati nakubonye ngo no wicara unganirize. Umuhungu ahita aza akamwicara iruhande agahita amubaza ati mama wiriwe gute se akaguru kawe urumva bimeze bite? Mama ahita amubwira ati niriwe neza Kelly yanyitayeho akaguru ndumva biri kugenda bimera neza ahubwo mbwira akazi yakora wakabonye cyangwa? Umuhungu ahita amubwira ati yego mama nakabonye gusa hari umushuti wanjye akora mu bitaro namubwiye ko yanshakiramo akazi akariko kose nyine kuko batanga umushahara mwiza aranyemerera nako nabimubwiyeho mbereho iminsi mikeya. Uyu munsi rero yamamagaye ambwira ko akazi kabonetse ari akazi ko gukora amasuku mu bitaro. Ndavuga nti nta kibazo Kelly yapfa kugakora. Mama ahita amubwira ati ibyo ngibyo nta kibazo ahubwo se Kelly yabura araza kubyemerara. Umuhungu ahita abwira mama ati mama nanjye nibyo mfite ikibazo ariko nta kundi uwo mushuti wanjye yambwiye ko bitagoranye cyane ikindi kandi Kelly ntago yabyanga ahubwo se mama hari ikintu nashakaga ko tuganiraho kindi. Kelly arabizi neza ko atari we wamubyaye. Mama ahita amubwira ati ceceka atabari n'ahangaha ku muryango hafi akabyumva. Abizi ko ndi mama we nawe ukaba musaza we ntago abizi ko mama we ntawe nta n'ababyeyi agira. Rero ibyo bintu ntago nshaka kubizana kano kanya haracyari kare. Umuhungu ahita abwira mama ati none se mama bizagenda bite uzamubwira ryari ko tutari umuryango we nyine nawe ngo atangire yiyakire ashake n'umuryango we? Mama ahita amubwira ati oya ni ngiye umuryango we ni ngiye mama we nawe uri musaza we ibyo bintu sinzogeye no kumva ubihingukije mu kanwa kawe. Mushakira akazi dushakisha uburyo yajya kwiga ibindi byose ubireke. Ubwo se turamutse ibintu byamubaye urumvaga agahinda yagakizwa n'iki? Mungu ahita abwira mama ati okay nta kibazo rero ngiye kubanza mbimuganirizeho hanyuma mu minsi 2 azahita ajya gutangira akazi. Mama ahita amubwira ati okay nta kibazo rero genda umuhamagara ahangaha ahubwo aba ari njye ubanza kubimuganirizaho mbanze mbimwumvishe ashobora kubyanga. Umuhungu ahita agenda agahita ajya guhamagara Kelly abakiri mu gikoni gusa bagiye gusoza guteka. Ahita aza umusaza agahita amubwira ko mama we amushaka ahita ajya mu cyumba cya mama we. Ahageze Kelly ahita abwira mama ati mama uri kunshakira iki? Mama ahita amubwira ati icara ahangaha nkubwire. Kelly ahita yicara agahita atega amatwi mama we. Mama ahita amubwira ati Kelly rero urabizi neza ko ntago tuzasubira ahantu twabaga njye nawe hariya mu cyaro gusa umusaza we yari yakuboneye akazi. Kelly ahita abwira mama ati mama yamboneye akazi koko? Mama ahita amubwira ati yego yakabonye ariko mfite ikibazo cy'uko ushobora kukanga. Kelly ahita abwira mama ati mama nakaye kazi se buriya utekereza ko nakwanga? Mama ahita amubwira ati ni akazi rero ko gukora amasuku mu bitaro. Kelly ahita abwira mama ati ako kazi konyine ko gukora amasuku ubwo si ugukoropa guhanagura ibintu bitandukanye si ibyo ngibyo gusa mama? Mama ahita amubwira ati yego ni ibyo ngibyo haba hari n'umurwayi ariko ndakeka ako ngako ko atari akazi kawe ni akazi ko gukora amasuku gusa nta kindi. Kelly ahita abwira mama ati mama nta kibazo rwose pfa kuba ndi gukora akazi ikindi kandi wibuke ko nshaka n'amafaranga kugira ngo ntangire kwiga ibyo ngibyo urabizi. Mama ahita amubwira ati yego rwose mukobwa wanjye kandi uzajye wubaha abantu bagukoresha ntazumve ejo n'ejo bundi ngo bakwirukanye ibyo ngibyo ntago nshaka kubyumva. Kelly ahita abwira mama ati mama humura rwose kandi urakoze cyane kanjye gushimira musaza wanjye ahubwo. Ahita agenda yihuta agahita ashimira musaza we. Bidatinze ahita ajya kumwereka ibitaro azakoraho gusa umushuti we uba waramurangiye akazi aba yitwa Steve. Barahagera bamara kuhagera aba ari kumwe na musaza we. Steve ahita aza kubareba hanze bari mu modoka ahita aza agasuhuza umusaza wa Kelly baba baziranye cyane. Akimara kumusuhuza umusaza wa Kelly ahita abwira Steve ati Steve rero
uyu nguyu ni mushiki wanjye nakubwiraga, niwe washakiye akazi, nizere ko ariko utamushakiye akazi kabi gaciriritse. Steve ahita abwira musaza wa Kelly ati hoya, urabizi neza ko ntakora iryo kosa, gusa ndabona ari mwiza ahubwo se ko mudasa bite. Musaza wa Kelly atabwira Steve ati ako Steve, brage zawe ntago zijya zishira, none se nanjye ndi mwiza, ndi handsome, ariko sinzi impamvu uri kuvuga ibyo bintu, turanavukana. Ariko Kelly yaraseka agahita asuhuza Steve, atamubwira ati nitwa Kelly. Steve nawe atamubwira ati nanjye nitwa Steve, ndi umudokiteri ahangaha. Ikindi kandi rwose akazi byari byagoranye cyane kuko nabanje kujya kureba umuntu ukoreye abakozi ahangaha, ndamubwira ko ari umuntu ushaka akazi cyane, wihangane rwose kuba twaratinze. Kelly atabwira Steve ati oya, urakoze cyane, ntago watinze, ahubwo se nzaza gutangira gukora akazi ryari. Steve atabwira Kelly ati okay, ntago mbizi neza, ariko ngiye kuguhuza n'umuntu ukuriye abakozi, hanyuma kubwira ibisabwa n'igihe uzazira, ibindi ubundi uzahita uza gukora akazi. Kelly atabwira Steve ati okay, nta kibazo, urakoze cyane. Bahita bagenda bakajya guhura n'uwo mugabo, aba ari umugabo ukiri mutoya, ahita avugana na Kelly, bakavugana igihe azazira gukora. Kelly ahita ashimira Steve, yamara kumushimira musaza wa Kelly nawe agahita ashimira Steve, bagahita bataha. Kelly ataha yishimye cyane, akabwira mama we uko byagenze. Mama we nawe arabyishimira cyane, gusa Kelly aba afite amashyushyu yo gukora akazi kuko ntago bashaka gusubira mu cyaro. Bararyama, bamara kuryama mu gitondo Kelly abyuka kare cyane kuko nibwo aba ari bujye gutangira akazi. Amaze kubyuka ategura ibya mu gitondo, yamara kubitegura, umusaza we arabyuka agiye mu kazi, agasanga ibyo kurya byarangije gutegurwa. Ahita abwira Kelly ati Kelly, wabyutse sangapi? Kelly ahita abwira umusaza we ati ibyo ngibyo bireke, gusa ndumva mfite amashyushyu yo kujya gukora akazi, urabizi neza ko ariko kazi kanjye nakora bwa mbere, rero ntago nshaka ibibazo rwose mu kazi kanjye ka mbere. Musaza we atamubwira ati okay, nta kibazo, rero reka mbanze mfate ibyo kurya hanyuma ngutware nyine kuko ni inzira n'ubundi ncamo. Bahita bafata ibya mu gitondo, bamara kubifata Kelly ahita agenda agasezera mama we, mama akamwifuriza imigisha myinshi. Bahita bajya mu modoka, agahita amutwara ku kazi, yamugeza kuri bya bitaro. Aba yazindutse cyane, ahita amusiga aho ngaho, agakomeza n'ubundi ajya mu kazi. Ahageze arinjira agasanga nta muntu n'umwe uhari, ahita ajya kwicara ku ntebe ziba ziri hanze kugira ngo ategereze abandi bakozi baba bakorana, ategereze na wa muntu ubashinzwe ubakuriye. Mu gihe aba bategereje, Steve ahita aza nawe ari mu modoka, aba yihuta cyane. Yareba ku ruhande ahita abona Kelly, ahita asohoka mu modoka, agahita ajya kumusuhuza ati Kelly, umeze gute, wazindutse cyane, aya ntago ariyo masaha muzira mu kazi. Kelly ahita abwira Steve ati doctor, rwose numvaga nashaka ikibazo na kimwe kiza mu kazi kanjye, ngiye no kugatangira ari ubwa mbere, rero niyo mpamvu nazindutse cyane. Steve ahita abwira Kelly ati okay, nta kibazo rero, gusa ndabona ahangaha hari imbeho nyinshi cyane, ikindi kandi ndabona usa nk'umuntu urwaye, ngwino tube tujyanye mu biro byanjye, nanjye hari akazi ngiye gukora, amasaha yo gutangira akazi kanyu nagera rero tujye gutangira rwose nta kibazo. Kelly ntago abyanga, bahita bajyana bakaba bicaye mu biro bye. Steve ahita abwira Kelly ati Kelly, rero uri kwiyumva gute ku munsi wa mbere ugiye gukora akazi kawe, kuko musaza we yambwiye ko ariko kazi ka mbere ugiye gukora, wihangane rwose nta kandi kazi nabashije kubona, ikindi kandi humura niko bigenda biza gake gake. Kelly ahita abwira Steve ati doctor, rwose nta kibazo, kandi ndanagushimira cyane, na kara ntacyo kantwaye kuko numvise n'amafaranga bazajya baduha nta kintu atwaye, rwose ntacyo bintwaye kandi warakoze cyane, umunsi umwe rwose nzabikwitura. Steve ahita abwira Kelly ati okay, nta kibazo, rero nanjye ahangaha niho nkorera akazi kanjye ka buri munsi, uzagenda ubona n'abandi bakozi tugenda dukorana, n'abandi muzajya mukorana hano, rwose nta bintu byinshi baba bihari. Ikindi kandi twita ku barwayi, rimwe na rimwe tukagira n'umwanya wo gusangira, haba twebwe abaganga, haba abanasi, haba mwebwe abakora amasuku, tukaganira rwose. Kelly ahita abwira Steve ati none se ni wowe kuri ibi bitaro cyangwa? Steve ahita abwira Kelly ati kubera iki se umbwiye ngo ni njyewe kuri ibi bitaro, urabona nsa nk'umuntu kuri ibi bitaro? Kelly ahita abwira Steve ati yego, ndi kubona wagira ngo urabikuriye kuko sinzi ukuntu ndi kubibona, ndi kubona nyine wagira ngo ni wowe ubikuriye. Steve araseka agahita abwira Kelly ati rero ntago ari njyewe ubikuriye, gusa nanjye ndi umwe mu bayobozi b'ibi bitaro, ariko ntago ari njyewe ubikuriye rwose.
Kelly atabwira Steve ati okay nta kibazo rero ndabona n'amasaha agiye kugera reka mbe ngiye ahantu dukorera. Steve atamubwira ati no reka bagiye kunzanira icyayi mu kanya reka tubanze dusangire hanyuma ubone kujya gukora akazi. Kelly atabwira Steve ati oya doctor urakoze cyane navuye mu rugo rwose byose mbifashe ahubwo niwe ubishaka najya no kukikuzanira. Steve atamubwira ati okay nta kibazo rero akomeza urahita ukata ibumoso urahita ubona ahantu babitegurira uhita ukinzanira. Ahita agenda akihagera ahita habona ntago hamuyobera cyane ahita afata icyayi agahita kimuzanira. Akigera mu biro hari undi mukobwa bakubitarira mu muryango. Umukobwa ahita amureba agahita amwigiza ku ruhande atanamusuhuje. Akimara kumwigeza ku ruhande ntago yabonye ko afite icyayi mu ntoki. Icyayi gihita gitwika Kelly agahita akubita itasi hasi. Umukobwa nta nubwo ababyitayeho. Steve ahita ahaguruka yihuta agahita abwira ati niki ariko wabaye gute ntago wabonaga ko afite icyayi gishyushye mu ntoki. Ahita aza yihuta agahita abwira Kelly ati Kelly umeze neza. Kelly ahita abwira Steve ati doctor meze neza nta kibazo ntago kintwitse cyane ariko mu bigaragara kiba kimutwitse kuko uruhu rwe rutangira guhinduka. Steve abibona ahita amufata akaboko agahita amubwira ati ngwino nkwereke. Atangira kumushyiraho ibintu bituma ataribwa cyane. Nikagahita abwira Steve ati Steve uyu muntu no wahehe ko ari ubwa mbere mubonye ahangaha. Steve ahita abwira ati niki saba imbabazi Kelly kuko uramutwitse ntago ubona ukuntu akaboko gatangiye kumera. Nikahita abwira Kelly ati sorry ntago nari nakubonye. Ibyo ngibyo bimubwira atamwitayeho. Steve ahita abwira Kelly ati Kelly ihangane rwose ku munsi wa mbere guhura n'ibibazo gusa. Kelly uyu nguyu ni Niki nawe ni umuganga ahangaha. Niki nawe uyu nguyu ni Kelly ni umukozi mushyashya bazanye gukorera ahangaha. Gusa ndi inshuti na musaza we. Nikahita avugira hejuru agahita abwira Steve ati Steve ariko kubera icyo ugiye kumpresenta igice njyewe ndi umuganga kuko ahangaha ndabyemera ariko ntago ari ibyo ngibyo gusa wowe se ndi inshuti yawe ndi iki cyawe. Steve asa nk'ubitse umutwe agahita abwira Kelly ati okay Kelly n'ikindi kintu nanibagiwe uyu nguyu ni umukunzi wanjye. Kelly ahita abwira Steve ati wow ndabyishimiye cyane ufite umugore mwiza. Steve ahita abwira Kelly ati no ntago yari yaba umugore wanjye aracyari umukunzi wanjye. Kelly ahita abwira Steve ati okay doctor rero nta kibazo wakoze cyane reka ngende dore amasaha yageze ubwo ngo turaza gusubira. Ahita ahaguruka agahita asohoka akagenda. Akimara gusohoka nikahita abwira Steve ati Steve biriya ni ibiki nabonaga kuko utashakaga kumpresenta habe na gatoya ariko wabaye gute. Steve atabwira ati Niki urabizi neza njye nawe hagati yacu nta rukundo rurimo. Ikindi kandi nuko ababyeyi bacu bifuza ko tubana naho ubundi singukunda nawe ntago nkunda. Nikahita yegera Steve agatambwira ati Steve nubwo ari iwacu baduhuje ariko njyewe ngo busigaye gukunda ndagukunda cyane. Ikindi kandi bifuza ko dufatanya tukubaka ibi bitaro tukabigeza kure tukabishyira ku rundi rwego turi kumwe turi babiri rero njye nsigaye ngukunda. Steve atabwira ati Niki amasaha y'akazi yageze jya mu kazi kawe nanjye nkomeze ndanga mu kazi. Nikahita musoma kwitama ariko Steve ntago babyishimiye. Nikahita sohoka akajya mu kazi. Steve nawe agakomeza ari gukora aho ngaho. Aho Kelly nawe aba yageze ahura n'abandi bakozi niwe mushyashya wenyine ubu hari. Wa mugabo bakuriye ahita mupresenta agahita ababwira ati rero uyu nguyu ni Kelly ni umukozi wacu tuzajya dufatanya mu kazi ka buri munsi dukora n'ubundi ko gukora isuku hano mu bitaro yitwa Kelly. Muzamutoze ibyo atamenyereye nazajya babaza muzajye mumubwira. Ikindi kandi Kelly ntukazajya ugira ubwoba bwo kubaza. Kelly ahita bashimira amara kubashimira akazi tangira gukorwa. Gusa Kelly yaba yahiye yanababaye cyane. Bigeze mu masaha ya saa sita bagiye gufata ibyo kurya. Steve ahita azakaza kumureba aho bakorera. Kelly akimubona arikanga agatabwira Steve ati Steve ugeze ahangaha gute ko amategeko batubwiye ko bambwiye ko abaganga batajya bagera ahangaha. Steve atabwira Kelly ati Kelly biremewe ahubwo nyine banga ko ibintu biba makajagari ariko nanjye kureba ukuntu wahiye ku kaboko ukuntu hameze. Kelly atabwira Steve ati doctor bimeze neza rwose ntago nababaye cyane. Ikindi kandi nawe byamugwiririye ntago ari ibintu yari yateganije rwose nta kibazo. Steve atabwira Kelly ati okay nta kibazo rero ejo ntuzaze gukora ndaza kubwira ubakuriye kuko ndabona umeze nabi.
Kelly atabwira Steve ati hoya ntacyo bitwaye nibwo gitangira akazi kanjye none ngo nsibe ntago bishoboka. Steve aramuhata ariko akabyanga ahita asubira mu kazi ke. Kelly nawe akaguma aho ngaho ari mu kazi ke. Hacamo iminsi Kelly yari gukora aho ngaho ariko Steve akajya akunda kuza kumuvugisha rimwe na rimwe akamusanga ahantu ari gukorera. Umunsi umwe Kelly yaba ari gukora akazi ari gukoropa bakunda kuba afite ekuteri mu matwi hanyuma nikamuturuka inyuma agahita amutera amazi ntago aba yamubonye nikahita asakuza cyane agahita amubwira ati ariko umukobwa we warasaze. Kelly ahita yumva hari umuntu uri kuvugira inyuma ye ahita akuramo ekuteri agasanga ni Niki. Kelly ahita abwira Niki ati muga mbabarira rwose ntago nakubonye nayo mfite ekuteri mu matwi rwose nyihangana ntago nakubonye reka nshaka akantu ngwanaguze. Nikahita amubwira n'uburakari bwinshi ati ngwiki ngo ntago ari wambonye ubundi se biremewe gukorana ibyo bintu mba mbona mu matwi bya buri kanya ubundi uba wumva iki ko waje hano mu kazi gukora isuku ubundi buri mu biki. Kelly atabwira Niki ati aho nyihanganire rwose mba mfite irungu nkavuga ni reka ndeke kwicwa n'irungu nambare ekuteri ikindi kandi mba ndi gukora akazi neza ntago mba nakangije. Niki atabwira Kelly ati ntago ba wakangije aka kanya sumaze gukora iki reba ukuntu hari ahantu wakorobye reba hasigaye amazi kandi mu byukuri ntago Kelly yaba byakarangiza gukoropa ahita n'ubundi ahasubira akakoropa neza. Agiye kugenda Niki atabwira Kelly ati Kelly sinzi niba ari iyo mazina yawe sinzi niba ari ko witwa ariko icyari kinzanye hano nuko kwiyama. Kelly atabwira Niki ati muga kunyiyama iki se kandi. Niki atabwira Kelly ati Kelly muri iyi minsi umaze ahangaha ndi kukureba ndi no kugucunga ubundi wifuza iki. Kelly atabwira Niki ati muga nta kintu na kimwe nifuza ahubwo ibintu uri kuvuga ntago ndi kubisobanukirwa ntago ndi kubyumva. Niki atabwira Kelly ati Kelly reka nkwiyame mbigusubiriremo kandi nzahora nabigusubiriramo. Uriya mutipe ubona witwa Steve n'uwanjye muri ubu buzima no mu bundi buzima urabyumva neza. Ibyo bintu nsikiye mbona byo kumwivugishwaho umusekera rimwe na rimwe agucyura ubundi abakujyanye hehe ndakwiyamye urabyumva neza. Ntago nshaka ikintu na kimwe kizajya kimpuza nawe cyangwa ngo nkurebe mu maso ntabwo nshaka kongera kukubona uzajye ushaka handi hantu uca twaba tugiye guhura twaba waba umbonye na hehe sinshaka kongera kukubona ikindi kandi nkwiyamye ku mugabo wanjye urabyumva neza. Abakozi bahanga bose barabizi ko ari umugabo wanjye icyo tutari twakora ntabwo twakora ubukwe ko turi kubitegura turi no kubipanga ariko ni umugabo wanjye urabyumva neza. Umushingukeho sinzongera kubona uri kumuvugisha kandi nutabikora bizaba bibi urabyumva neza. Agakobwa we Kelly biramucanga kuko nta nubwo abavugisha Steve cyane n'ubundi ni Steve umusanga mu kazi ke ni we umuganiriza. Kelly atabwira Niki ati muga rwose nta kibazo kubishaka niko biri bube ariko ibintu waketse ntago ari byo rwose ndabizi neza ko ari umugabo wawe kandi mwaranabimbwiye rero ntago ngewe niba ibintu bitari ibyanjye nta nubwo mba nshaka ibintu bitari ibyanjye rwose humura. Niki atabwira Kelly ati byaba byiza ayo magambo ukomeje kuyavuga gutyo naho ubundi ngiye nawe twazagirana ikibazo gamva imbere. Rero ahita akomeza akagenda Kelly nawe akaguma mu kazi aho ngaho. Bigeze mu masaha nimugoroba n'ubundi Steve aza kureba Kelly aje kumureba. Kelly atabwira Steve ati Dr. rero nari ntashye ikindi kandi akazi kagenze neza reka ngende. Steve abona ko Kelly ari kumuhunga ahita amufata akaboko atamubwira ati Kelly byagenze bite kutari kumvugisha nkuko bisanzwe ikindi kandi urizi ko buri nimugoroba nza ko kureba nkubaza ko akazi kagenze bite ko ndi kubona uri kumpunga hari ikibazo cyabaye mu kazi. Kelly atabwira Steve ati oya Dr. nta kibazo cyabaye mu kazi ahubwo reka ngende. Steve atabwira Kelly ati Kelly nta nubwo wari usanzwe unyita ngo Dr. ibintu byo bintu ngo bya Dr. ubundi bizanye gute nitwa Steve aba ari kuzajya umpamagara. Kelly atabwira Steve ati oya Dr. ni gutyo nzajya nguhamagara kandi bye ndagiye. Ibyo ngibyo byose biba Niki ari kubibona akabona ukuntu Steve ashaka kuvugisha Kelly ahita aza nawe agahita amagara imbere agahita amubwira ati bebe ubungubu se twataha. Steve ahita abwira Niki ati okay nta kibazo reka dutahe gusa akomeza gukurikiza amaso Kelly nawe agahita ataha. Ageze mu rugo asanga mama hari aramusuza yamara kumusuhuza mama ahita amubwira ati Kelly urananiwe se ko ndi kubona utameze neza. Kelly ahita abwira mama ati mama ndananiwe n'uwafite umunaniro ikintu
nshaka gusa kano kanya no kuryama. Mama ahita ambwira ati okay nta kibazo rero nanjye navuye kwa muganga bambwiye ko ndi kumera neza dore ndi gushobora guhagarara hari ibiryo niteguye genda ufata ibyo kurya hanyuma uhite ujya kuryama uruhuke mba mbizi neza ko wananiwe. Kelly ahita agenda akarya yamara kurya agahita ajya kuryama. Mama we ntago ahita aryama arindira umuhungu we ko ataha gusa ataha mu masaha nimugoroba cyane bwije gusa mama arakomeza akamutegereza. Ageze mu rugo asanga mama akicaye ahita amubwira ati mama ko kicaye amasaha byagenze bite. Mama ahita amubwira ati ntago nari kuryama utari wataha ariko hari n'ikindi kintu nifuza ko tuganira kandi arabizi neza ugenda mu gitondo kare ukagaruka mu masaha nk'aya ngaya bwije simbona uko nganira nawe rero hari ikintu nshaka kuganira nawe. Mungu ahita ambwira ati okay nta kibazo mama wambwira nizere ko ariko uyu munsi wagiye kwa muganga. Mama ahita ambwira ati yego nagiye kwa muganga banamvuye rwose nta kibazo. Mama ahita abwira Mungu ati rero natekereje kuri biriya bintu wambwiye byo kubwira Kelly ko ntari umubyeyi we ko nta n'ikintu na kimwe dupfana ndatekereza iki ngiki ari cyo gihe. Mungu ahita ambwira ati yego mama uwatekereje neza rwose ikintu cyo gihe Kelly yamaze kuba mukuru rero agomba kumenya ukuri ku buzima bwe mama byamubabaza uko byagenda kose gusa nyine akamenya ukuri kandi akumva ko nyine duhora hafi tumuri iruhande sibyo mama ariko akabimenya aramutse abimenya ari undi muntu bimubwiye ibyo nibyo byaba bikurushaho. Mama ahita ambwira ati yego nanjye ibyo ngibyo nabitekerejeho rero icyo nifuza kubimubwira nawe turi kumwe ukamumfasha kuko sinzi ukuntu niyumva ndumva zarira cyane nkumva turamubabaje ushakisha umwanya muri weekend tuzamubwira ibyo bintu. Mungu ahita amubwira ati okay mama nta kibazo rero ndumva naniwe reka njye kuryama bayi ndagukunda cyane. Mungu ahita ajya kuryama mama we nawe agahita aguma aho ngaho muri saro ari gusoma igitabo. Bukiye mu gitondo Kelly aritegura akajya mu kazi umusaza we nawe akajya mu kazi bagasiga mama aho ngaho mu rugo. Kelly yagiye mu kazi abakunda kumva indirimbo cyane aragenda yagera mu kazi agasuza abakozi baba bakorana agahindura imyenda y'abakorana buri munsi. Amaze kuyihindura ahita yambara ekuteri ze gusa akimara kuzambara umuntu amuturuka inyuma agatambwira ati Kelly waramutse abari Steve ahita ahindukira agatambwira ati Dr waramutse neza. Steve ahita abwira Kelly yari kumwongorera agatambwira ati wambaye ukareka kumpamagara gutyo koko ko biri kumbangamira. Kelly atambwira ati okay nta kibazo Dr. Araseka amara guseka agahita ajya mu kazi. Kelly nawe akaguma aho ngaho mu kazi atangira gukora akazi agategura ahantu hatandukanye baba bamweretse ari bugukore agakoropa aganagura n'ibindi bintu bitandukanye. Amaze kubikora abananiwe cyane atashakana ajya kwicara kuko akazi baba bamuhaye kaba karangiye aricara yamara kwicara nta kintu na kimwe abari kureba nta n'icyo bari gutekereza bari kumva indirimbo gusa. Steve aramubona agahita amanuka akajya kumureba gusa ari kumanuka Nick nawe aramukurikira gusa ntamwereke ko yamubonye. Steve ahita agahita asuhuza Kelly yamara kumusuhuza Kelly atabwira Steve ati ariko Dr nta kazi ufite ko gukora ku buryo wajya unsanga ahantu hose ndi. Steve ahita abwira Kelly ati Kelly ndakuzi nta gusanzwe uvuga nabi gutyo byakugendekeye bite gusiga uvuga nabi. Kelly ahita abwira Steve ati Dr rwose nta kuntu byagenze gusa ndumva ashaka kuba ngiye nyine mwaka kanya. Steve ahita abwira Kelly ati none se ufite ikihe kibazo umeze neza uracyandakariye se. Kelly ahita abwira Steve ati nkurakarira se ngo byagenze bite ntago nyikurakariye nta n'ikintu na kimwe wigeze unkorera ahubwo reka nsubire mu kazi. Steve ahita afata Kelly agatambwira ati Kelly igihe waziye ahangaha nubwo uba ushaka kubyirengagiza ariko twaraganiriye cyane wambwiye stories iwanyu aho waturutse byaranshimishije cyane twari dutangiye kubishuta ahubwo sinzi impamvu kano kanya uri gushaka kubihunga ni ikihe kibazo cyavutsemo. Kelly atabwira Steve ati Dr urabizi neza ko ufite umukobwa mukundana rero yabibona nabi kwirirwa ndi kumwe nawe turi kuganira turi guseka ibyo ngibyo numva atari byiza ku ruhande rwanjye n'urwawe. Ikindi kandi nta nubwo turi mu rwego rumwe ngiye nkora ahangaha ndi umukozi ukora amasuku ahangaha ku bitaro kandi wowe uri dogiteri rero urumva nta hantu namwe dukwiye guhurira. Steve ahita abwira Kelly ati Kelly ibyo ngibyo se kandi wabikuye hehe reka nsobanure ikintu kimwe ngiye ntago nkundana na Nick. Kelly yarikanga agahita abwira Steve ati ngwiki ntago mukundana nkiza ahangaha bwa mbere duhura na Nick niwe wabimbwiriye ati ngo murakundana none se umwihakanye kano kanya kugira ngo bigende bite. Steve ahita abwira Kelly ati Kelly
ntago nkundana nawe ahubwo n'ababyeyi bacu bifuje ko dukundana kandi ngiye nago mukunda rwose ntago binzamo ntago bindimo ntago yaba umugore wanjye ndetse ubundi Kelia ndamutse nkubwiye ko ngukunda ubundi Kelia atabwira Steve ati urabizi neza ko nawe utabimbwira urabizi ahubwo reka nsubire mu kazi ibyo ngibyo byose baba bavuga nikaba byumva umujinyura mwica akabona ko Steve ashobora kuba akunda Kelia ahita akurikira Kelia Steve atari kumureba agita amusanga ahantu bambarira bagiye gukuramo kugira ngo atahe ahita aza n'umujinya mwinshi agahita amukubita urushyi agahita amubwira ati wagakobwa we sinakubujije kugenda ku mugabo wanjye Kelia nawe ntago aba yoroshye ahita abwira Niki ati Niki ndakwiyamye ntago njya mfata Steve ngo mufata akaboko ngo azamvugisha urabyumva neza ikindi kandi ntago duteretana nta kintu na kimwe dupanga rero jurekera buri gihe kujyuza umbwira nabi dore n'ubu ngubu urankubise ubu sumpoye iki rero ndakwinginze mbabarire nikahita abwira Kelia ati Kelia ntago uzi nta nubwo uzi umuryango nturukamo rero cunga intambwe zawe nshobora kugira na ubuzima bwawe bwose ukazicuza impamvu utanyumviye urabyumva neza nkwiyamye kuri Steve kandi ngiye n'icuro ya nyuma urabyumva neza ahita akomeza akagenda ariko Kelia bikamubabaza cyane ukuntu bahora bamutukira Steve kandi abizi neza ko nta n'ikintu na kimwe bavugana ahita ahindura imyenda amara kwihindura agahita afata inzira agataha gusa ari mu nzira ahura na Steve ahita amusaba ko yamutahana ariko akabyanga aramukurikira yamara kumukurikira bari kugenda Kelia ntago abazi ko Steve yamukurikiye ahita yumva telefone nibwo indirimbo ye nawe ibirangiye ahita areba inyuma agasanga ni Steve ahita amwegera agatambwira ati Kelia nta bundi buryo nari ndi kubona nakuvugishamo n'ubu ngubu nyihanganire kuba nari ndi kugenda inyuma ariko Kelia nshaka kuvugana nawe kubera icyo umaze iminsi uri kumpunga Kelia atabwira Steve ati Steve urabizi neza ko ibintu ushaka ubushuti bwanjye nawe ntago bwakunda umugore wawe Niki ameriye nabi mbabarira rero kandi koko ndabyumva ntago ndi mu rwego rumwe nawe rero ubundi sinzi impamvu ubundi nakuvugishije ikindi kandi umugore ashobora no kuzanyicira hariya ahantu nkabura n'akazi kanjye rero ibyo ngibyo ntago mbishaka Steve ahita abwira Kelia ati Kelia nabigusobanuriye uriya ntago dukundana nta nubwo mukunda Kelia reka nkubwire nubwo uri kugerageza ukampunga ariko nzakora icyo nshoboye cyose icyo byansaba cyose ariko unzire mu buzima nanjye nze mu buzima bwawe ahita asubira inyuma akagenda agahita ajya mu modoka ye Kelia nawe agakomeza agataha gusa ntabitindeho cyane ageze mu rugo asanga mama we yicaye muri salo aramusuhuza yamara kumusuhuza ariko mama akabona ntago ameze neza ahita amubaza uko byagenze Kelia ntago amubwira ibintu byinshi amubwira ko ntago atajya kuryama gusa buri buke ari muri weekend mama arabyuka agategura ibya mu gitondo bamaze kumera neza gusa niko n'abantu bari baturanye mu cyaro niko baba bari kumuhamagara bamubaza amakuru arabavugisha akababwira uko ameze bakabyishimira amaze gutegura ibya mu gitondo umuhungu aba avuye muri siporo ahita aza akamusuhuza yamara kumusuhuza Kelia nawe agahita abyuka bagahita bafata ibya mu gitondo uwo munsi nibwo baba bari bubwire Kelia ko atamubyaye ko ikindi kandi uwo musore atari musaza we bari ku meza mama Kelia ahita abwira Kelia ati Kelia hari ikintu njyewe na musaza we twifuza kukubwira Kelia ahita abwira mama ati yego mama ambwira ngo uteze amatwi mama ahita amureba agatambwira ati Kelia rero ikintu ngiye kukubwira nubwa mbere ugiye kucyumva mu matwi yawe ndabizi neza ko biri bugutungura ariko unyihanganire kuba naratinze kubikubwira Kelia atabwira mama ati mama ibyo ni biki kandi utangiye kuzana nese ni biki wampishe mama ni inkuru nziza cyangwa ni inkuru mbi mama itambwira ati reka ntangire nkubwire mama itabwira Kelia ati rero Kelia hari umubyeyi cyara twari duturanye yari afite umwana w'umukobwa yari agiye gukorera mu mujyi w'umwana w'umukobwa gusa akagerageza uko ashoboye akamwitaho gusa uwo mwana w'umukobwa mama we ntago yari abizi ko yicuruza akora mu tubari akorana n'abantu nyine batandukanye bo mu mujyi yicuruza muri make mama we ntago yari abizi gusa umukobwa yaje kugaruka afite inda atwite mama we aramwihanganira aramubwira ati nta kundi n'ubundi byagenda n'ubundi dore byarangiye icara ahangaha nshakisha uburyo tubigenza uzabyare nta kibazo rwose
gusa uwo mukobwa ntabwo yari azi ko mama we azabyakira gutyo. Yarabyishimiye cyane. Umukobwa arangije kubyara, kubaho ngaho byaramunaniye, ati umwana we amutana na nyina aragenda. Gusa nyina akoresha uko ashoboye, aramurera. Gusa n'uwo mumama w'inshuti yanjye yarakuze, yaje kwitaba Imana, asiga urwo ruhinja rukiri rutoya, nta muntu n'umwe basigaranye. Nibwo rero naje gufata uwo mwana, nibwo naje kumufata ndamurera. Uwo mwana rero ni wowe Kelia. Kelia atareba mama we, amarira akazenga mu maso. Mama we abibona, mama ahita amufata akaboko. Musaza we nawe agahita amubwira ati Kelia, utwihanganire kuba tutarabikubwiye, twari turi kugira ngo tuzabikubwira umaze kuba mukuru. Ikindi kandi nuko wenda tudahuje isano ry'amaraso, ariko ubundi turi umuryango wawe, turagukunda cyane kandi nawe turabibona ko dukunda cyane. Rero nta gihindutse, icyo twashaka kubwira ni kugira ngo bimenye gusa, hatazagira undi muntu ku ruhande ubikubwira, kuko hariya mwari mutuye n'abantu bake babizi, ariko nabo bashobora kubikubwira. Kelia atabwira mama ati mama, ntago wambyaye, wankunze kuri urwego gutya, na musaza wanjye nkunda gutya mutarambyaye, ntari umuryango wanyu, ntari amaraso yanyu. Mama itambwira ati mwana wanjye, ibyo si byo bigaragaza ko umuntu muri abavandimwe. Icyangombwa ni urukundo ruba ruri hagati yanyu. Ikindi kandi unyihanganire kuba ntarabikubwiye rwose, naburaga ukuntu mbikubwira, nkumva uzambaza ibintu byinshi, kandi ntago nzi ahantu mama wawe rwose ari. Niba yaritabye Imana nawe ntago mbizi, niba ubuzima bwaramworoheye tena ntago mbizi rwose, kuko ntago yigeze yongera kugaruka. Rero Kelia rwose unyihanganire, ntagire ikindi kintu rwose wongera kumbaza, ibyo nibyo nzi rwose. Kelia itabwira mama ati mama, rwose ntago byabura kumbabaza, kuko ndababaye cyane kuba utari mama wanjye, ariko uri mama wanjye uko byagenda kose. Rero ntababeshye, nuko naretse kubibabwira, ariko ejo bundi mubiganiraho narabumvise. Nari mbyutse nje kunywa amazi, numva mubivuga, ariko nkomeza kwibwira, ndavuga nti ko wasanga atari byo ubwo mutabimbwiye. Ikindijije rero nuko koko nsanze ko bya bintu numvise ari byo, koko mutari umuryango wanjye, ariko ntago bigiye guhinduka. Muzahora muri umuryango wanjye, nta na kimwe rwose kigiye guhinduka. Ibyo ngibyo bivugana agahinda n'ikiniga, bahita bamufata bakamuhobya. Kelia atarakaye cyane cyangwa se ngo abarakarire, ubuzima n'ubundi burakomeza bagakomeza kuba nk'uko bari babayeho. Gusa ikiba gihindutse kuri Kelia nuko abamenye ko atari umuryango we gusa, nta kintu na kimwe bimutwara. Arakomeza n'ubundi akajya gukora ka kazi. Abakozi baba bakorana baba baramukunze cyane, nta muntu n'umwe aba yendereza. Gusa niko bari kugerageza gukomeza kwirinda Steve, agakoresha uko ashoboye ntibavugane. Umunsi umwe Steve ahamagara musaza we akamubwira uko biri kugenda byose. Musaza we atabwira Steve ati Steve, ndabyumva koko umbwiye ko ukunda Kelia, ariko nkurikije ukuntu uwo mukobwa wawe witwa Nika karishye ntago bishoboka. Rero reka mushiki wanjye rwose umurekera amahoro ye, kuko ntago nshaka induru zizaba mumpamagara mumbwira ngo umwe muri bari mu bitaro, kuko urabizi neza ko na Kelia ubwe ntago yamwihanganira, kuko na mushiki wanjye ndamwizeye, ntago yatuma hari umuntu umukoze igiti mu jisho. Urabyumva neza? Rero rekeraho gushwanisha abantu, komeza inzira watangiye, umushake nk'uko iwanyu babyifuza. Steve itabwira umusaza wa Kelia ati humva nkubwire mani, mushiki wawe ndamukunda cyane. Ikindi kandi agerageza uburyo bwose ashoboye, nanjye ubwanjye nkabibona ko ari kumunga, ariko sinzarekera aho ngaho. Umusaza wa Kelia itabwira Steve ati Steve mfasha, kuko mushiki wanjye wimuteza ibibazo. Bahita bamara kuvugana, Steve n'ubundi abari iwabo bafite amafaranga, ari n'abakire, bakaganira n'ukuntu ubukwe bwe buzaba bumeze we na Niki. Gusa ntago ababyishimiye. Mama arabibona, gusa mama we ababibona neza ko Steve atabishaka, ahita amujyana ku ruhande agatambwira ati Steve, ndabibona ko utabushaka Niki rwose mu maso yawe. Steve ahita abwira mama ati mama, rwose ntago nifuza kubana na Niki, rwose ntago mukunda mama, hari undi muntu nkunda cyane, rero ntago byo ngibyo mbyifuza. Mama ahita amubwira ati hari undi muntu ukunda ni uwuhe ko mise mugirira amatsiko, kuko n'ubwa mbere wambwira iryo jambo ko ari umuntu ukunda, wazamunyeretse. Ahita afata telefone yakereka mama w'ifoto ya Kelia, aba yaramwibye ifoto ari gukora akazi, ahita ayimwereka. Yamara kuyimwereka mama arayireba, agahita abwira Steve ati
uyu mukobwa se ko ndi kubona hari ahantu muzi, ndi kubona hari umuntu basa, gusa ni mwiza ariko ndi kubona hari ahantu nigeze kumubona. Steve ahita abwira mama ati mama, abantu barasa, uyu mukobwa rwose ntabwo umuzi, yaturutse mu cyaro, ikindi kandi ni mushiki wawe, mushuti wanjye ukunda kuza ahangaha, rero ndumva nta hantu namwe mwigeze muhurira. Mama ahita ambwira ati nyamara njye ndabona hari umuntu basa, niba atari we ni uwo basa, ariko reka nze nkwereke ifoto. Ahita afata telefone ye akahita amwereka umudamu, nawe ntabwo aba akuze cyane, gusa neza abasa na Kelia. Steve nawe akibona iyo foto ahita abwira mama ati mama, ariko koko nanjye ndabibonye barasa. None se Kelia nzi mama we, nzi musaza we, ubu ngubu baba basa gutya, byaragenze gute? Mama ahita amubwira ati rero hari ibintu nketse, ikindi kandi urabizi neza ko uyu mudamu ni mama wa Niki, kandi urabizi neza ko uriya mugabo bashakanye yamukuye ku muhanda. Ibyo bintu ntabwo mubizi, ariko yamukuye ku muhanda, ashobora kuba yarabyaye. Ahubwo ikibazo naba nibajije, iyo nshuti yawe n'uwo mubyeyi baba barakuye hehe Kelia? Binteye amatsiko. Mpereza iyo foto. Ahita yimwohereza, amara kuyimwohereza, igitaraganya ahita abwira mama Niki ko yifuza guhura nawe. Bahita bagenda bagahura, bamaze guhura baraganira, bakavuga uburyo ubukwe bw'abana babo buzaba bumeze. Bari kuganira, mama Steve ahita abwira mama Niki ati ariko hari umuntu nshaka kukwereka. Ahita akuraho ya foto ya Kelia akayimwereka, akibona rikanga. Ahita abwira mama Steve ati iyi foto wayikuye hehe? Mama Steve ahita abwira mama Niki ati nibyo koko, ibyo nakekaga nibyo, uyu ni umukobwa wawe. Mama Niki ahita abwira mama Steve ati ni umukobwa wanjye, gusa nabuze aho nzahera, nabuze ikindi kintu cyampuza nawe, kuko namutaye akiri umwana, ntabwo nzi, gusa nakurikiranaga amakuru ye, nza kumenya ko hari umubyeyi wamufashe aramurera, numva ngo nta kintu abaye, sinongera gusubira mu rugo, nza kumenya ko na mama yitabye Imana, sinasubirayo. Rero wamukuye hehe? Mama Steve ahita abwira mama Niki ati mama Niki, ukwiye kujya kureba umwana wawe, ikindi kandi ntawamenya ashobora no kukubabarira, ntawamenya. Mama Niki ahita abwira mama Steve ati ntago mbizi, ahubwo se iyi foto wayikuye hehe? Byagenze bite kugira ngo umubone? Ahubwo se wabwiwe n'iki ko yaba ari umukobwa wanjye? Mama Steve ahita abwira mama Niki ati mama Niki, wibuka ko tuganira warabimbwiye, wambwiye ko wigeze kubyara umwana w'umukobwa, ubyibuke, ikindi kandi umuhungu wanjye niwe wampaye iyi foto, ambwira ko ari we mukobwa asigaye akunda. Mama Niki arikanga agahita abwira mama Steve ati mama Steve, ntago nzakirane ku mukobwa wanjye, urabizi neza amahane agira, sinzi ukuntu nzarihingutsa mu maso ye nkamubwira ko Steve asigaye akunda undi muntu, simbizi rwose. Mama Steve ahita abwira mama Niki ati mama Niki, dukwiye kureka abana bacu bakihitiramo abantu bakunze, ikindi kandi koresha uko ushoboye, ugenda ureba umukobwa wawe hakiri kare, ugifite amahirwe, urabyumva neza. Mara kuganira, gusa mama Niki aba yishimye, gusa afite n'ubwoba. Mama Steve akoresha uko ashoboye akamufasha, bajya kureba Kelia ahantu ababa n'ubundi ku muryango we, n'ubundi aba yita umuryango we. Bahageze barabakira, bamara kubakira bakabibwira, gusa mama Kelia aba yatangaye cyane kuko abazi uwo mukobwa. Bahita babwira Kelia ibintu byose, mama akamusaba imbabazi wamubyaye, gusa nubwo amusaba imbabazi arazimuhereza, gusa akamubwira ko atava hamwe na mama we wamureze, akamubwira ko bitashoboka. Mama wamubyaye itamubwira ati ntacyo rwose bintwaye, nzajya nza kugusura, uzajya ukoresha uko ushoboye nawe uze kunsura, gusa nyine niyo utaza kuba iwanjye, gusa tukaganira, gusa tukajya tubonabona, nibyo ngibyo ntacyo bintwaye. Aramubabarira, amara kumubabarira bagahita bataha. Gusa bakimara gutaha, umusaza wa Kelia ahita ahamagara Steve, kuko ababizi neza ko ababikoze, ko abayazanye na mama Steve, nawe ahita amubwira byose, akamubwira ko burya Niki avukana na Kelia, bakibaza uburyo nikazabimenya kitwara. Bidatinze n'ubundi nikarabimenya, gusa ararakara cyane, umujinya ukamwica, none atangira kwanga Kelia byeruye, abakozi bose bakamenya ko bavukana, gusa kamwanga cyane. Ntibyatinze Kelia nawe
agerageza uko ashoboye akajya yiyegereza Niki akajya amuvugisha, gusa Niki ntashake na gatoya kumuvugisha. Gusa Steve nawe aba ari gukoresha uko ashoboye akavugisha Kelia, gusa Kelia akamubwira ko bidashoboka. Steve ntagacika intege, arakomeza akajya amwoherereza impano zitandukanye. Gusa Kelia nawe abakunda Steve gusa bafite ubwoba bwa Niki aba yanga Kelia cyane, amwangira ukuntu yamutwaye umukunzi we akanumva ko bavukana, ntago biba biri hafi kumubabarira kuko aba yanga no kumubona mu maso ye. Umunsi umwe Niki aba ari kuganira na Steve agahita abwira Niki ati Niki, ndabyumva rwose, ndabyumva wararakaye urababara kuba Kelia amuvukana, ariko Kelia umumenye rwose wamukunda, ni umukobwa mwiza. Ikindi kandi wibuke ko mama we yaramutaye amusiga wenyine, ntiyakurikirana n'amakuru ye, hanyuma uramugira neza w'umubyeyi rwose, aramufata aramurera, amutoza imico myiza, hanyuma avamo umukobwa mwiza. Ikindi kandi wagakwiye kwishimira ko ufite umuvandimwe, urabyumva neza Niki. Hagati yanjye rero nawe wibishinja Kelia n'ubundi yaje ibintu byacu rwose bigeze ahabi, ntago ari njye ntago nifuzaga kubana nawe kandi ntago wabyifuzaga. Rero rekera aho ngaho imijinya, ishyari, birekera aho ngaho kuko nta kintu bimaze, urabyumva neza. Wishimire ko ufite umuvandimwe. Ikindi kandi nuramuka umumenye, ndakubwiza ukuri kuzamukunda. Ikindi kandi uri gutuma Kelia wanjye atama uburenganzira bwo mukunda uko mbyifuza. Sinzongere kumva induru yawe wagiye ngo kumutuka cyangwa se kumusuzugura, ntago mbishaka Niki. Niba koko warigeze kuba inshuti yanjye, nyubahira umuntu nahisemo, kandi nawe uzabona undi muntu ukunda, urabyumva neza. Hagati aho ngaho rero ikintu narinje kukubwira nicyo ngicyo, ariko ugerageze rwose, ugerageze uko ushoboye kugira ngo n'ubushuti bwacu njye nawe dufitanye butazarindimuka, nkazajya ncaho ntagusuhuje, sinzongere no guhura nawe mu buzima bwanjye. Niki ahita abwira Steve ati Steve, nawe ntago wandenganya, ibaze kubona umukobwa ushaka kuntwarira umuntu nakunze, ikindi kandi nkumva ngo ni umuvandimwe wanjye, urumva ibyo bintu. Steve ahita abwira Niki ati Niki, ibyo ngibyo ntacyo bivuze ko njye nawe ntago twigeze dukundana, rero rekera aho ngaho ibyo bintu uri kwikora, n'ubwana rwose, urabyumva neza. Steve ahita afata imodoka yakagenda aba yamusanze iwabo, ariko Niki nawe abitekerezaho, gusa aba afite n'isoni zo guhura n'ubundi na Kelia kuko aba yaramukoreye ibintu bibi, yirirwa amutuka, yirirwa amukubita, abitekerezaho. Gusa bigatwara igihe kinini kugira ngo avugane na Kelia, gusa biratinda akajya kuvugana na Kelia akamubabarira. Yamara kumubabarira, Steve nawe agahita abona uburenganzira no busesuye bwo gukundana na Kelia aramukunda cyane, Steve nawe akamukunda. Gusa mw'iyo minsi Kelia aba yishimye cyane kuko nubwo mama we aba yaramutaye wamubyaye, gusa aba yishimiye kongera kubona mama we wamubyaye, kubona mama we wanyawe wamwibarutse. Gusa n'ubundi ntago abasiba umunsi kundi gushimira wa wundi n'ubundi wamufashe akamurera akamwitaho, ntago ababura n'ubundi buri munsi kumwita mama we, kumushimira. Ntibyatinze Steve na Kelia bakora ubukwe bwiza cyane, Kelia agakomeza n'amashuri ye. Gusa ntibitinda ariga, yamara kwiga agasoza. Gusa impano ikomeye aha mama we wamureze ni impano idasanzwe, arayimuhereza amushimira uburyo yamureze, agaha impano na musaza we kuntu yamwitayeho, nta kintu na kimwe yigeze amuburana. Amaze kubahereza impano barabyishimira cyane, hanyuma Steve nawe agatangira kwita kuri Kelia, bagahita batangira kubana. Gusa hacamo igihe kinini, cyamara gucamo mama Kelia n'ubundi wamureze kakaguru n'ubundi gakomeza kumurembya, gusa ntago biza kugenda neza. Mama wamureze aza kwitaba Imana, Kelia arababara cyane kuko niwe aba yarafashe nka mama we, arababara, agahinda kakaba kose. Gusa Steve akamuba hafi akamubwira ko n'ubundi mu buzima bibaho, icyangombwa ko agiye amaze kubona ko watangiye ubundi buzima bwiza, ku kindi kandi kirushijeho wabonye na mama we wakubyaye. Kelia yatinda kubyumva, ariko akaza kubona koko ko ari byo. Bajya kumushyingura, bamara kumushyingura mama we n'ubundi wamubyaye agakomeza muri hafi kuko ababyumva neza ko Kelia yagize agahinda ko kubura umuntu w'ingenzi mu buzima bwe. Kelia nawe
ashimira abaje kubatabara, bamuhereza ijambo, bamara kumuha ijambo aba afite amarira menshi, afite agahinda, ahita atangira akabwira abari aho ngaho ati rero nta bintu byinshi byo kuvuga mfite, ariko ikintu cya mbere mfite kuvuga k'uyu mu mama wanjye, ni mama wanjye haba mu maraso, haba atari mu maraso, ni mama wanjye, kuko kuva aho nabimenye ntabwo hashize imyaka myinshi mbimenye, gusa aho nabimenyeye n'ubundi nta kintu na kimwe kigeze gihinduka, yakomeje n'ubundi kuba mama wanjye, akangira inama, akamba hafi. Ikindi kandi ntigeze aba nka bya bindi tuvuga ngo ntigeze ambyara, yankunze nk'umwana we, ahubwo nkabona ankunda no kurusha umwana we yibyariye uyu nguyu duhagararanye. Rero nta kindi kintu navuga usibye kumushimira cyane, yambaye hafi. Njye nibaza yaba ataramfashe uwo munsi bambwiye ngo uwanderaga nawe yari yitabye Imana, njya mbitekerezaho nkumva nta nubwo nshaka gukomeza mbyibuka, kuko ibyari kumbaho byo ntago mbizi. Nshobora kuba nari kuba umwana wo ku muhanda, cyangwa se kuba ndi n'umukobwa nkaba inzererezi, ariko ndamushimira cyane kuba yarandinze ibyo ngibyo byose, akaba umubyeyi wanjye, akanyitaho. Ndababaye cyane kuba agiye, kuko ntabwo ibyo ngibyo nabyifuzaga, ariko ndamwifuriza aho agiye aruhuke neza, kandi twebwe abana be tuzahora tumukunda, kandi azahora aturi ku mutima. Abari aho bose bakora ku mutima kumva ubwo butwari bw'uwo mubyeyi, kuba atarigeze amutandukanya n'abana be yabyaye, ahubwo akamukunda nk'uwe. Ikindi kandi akamuha ibyo yari afite, nta na kimwe amuhishe. Abari aho bose barabyishimira, kandi bagashimira na Kelia kuba yarabaye umwana mwiza. Ntago bahora mu gahinda, bahita basoza ikiriyo, bamara kugisoza. Gusa Kelia n'ubundi we abakiri mu gahinda, gusa nta kundi biba byakagenda. Gusa mama we nawe akomeza amuri hafi, na Niki nawe nubwo bitabimushishikaje cyane, gusa nawe akomeza kumuba hafi nk'umuryango, bagatangira ubundi buzima nta matika arimo, kandi nta n'amashyara arimo. Ahangaha rero niho dusoreje inkuru yacu y'uyu munsi. Nizanashidikanya ko mwayikunze kandi yabakoze ku mutima. Nshimira buri muntu wese twatangiranye iyi nkuru tukaba tugeze ku musozo tukiri kumwe, ndamushimiye cyane. Nizanashidikanya ko mwayikunze kandi yabakoze ku mutima. Umushyashya nk'uko bisanzwe yakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu zindi nkuru z'urukundo zitandukanye kandi nziza. Nk'uko bisanzwe ni Karangwa Sandrine.